Nari mperuka kubyarira hano 2007. Inzu y'ababyeyi izwi nka maternité niyo yavuguruwe ndetse iranongerwa ku kigo nderabuzima cya Murandi kiri mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze. Kuvugururwa kw'iyi nzu y'ababyeyi ngo byabaye igisubizo ku babyeyi baza kuhabyarira bo mu mirenge ya Gashaki na Remera. Nari mperuka kubyarira hano 2007. Naje ahubwo nyoberwa naho ndinjirira, nsanga bavuguruye ibitaro, hariho ibyuma bitandukanye. Nuko negera umuganga, ndamubaza ati: "Aha ni Murandi nabyariye?" Ati: "Niho." Aranyereka mu gutambagira, ndareba nk'uku nguku dusanze tumeze, bona ni ibintu bidasanzwe. Iyi maternité mbere yari ishaje, mbese mubyeyi yazaga kubyara ukabona ntayisanzuye. Ariko ubu dushimaga Imana, tugashima na perezida wacu, kuko ibitaro ubu ngubu ni bigari. Umubyeyi araza kubyara akaza yisanzuye, akaryama ahantu heza, bakaduha amashuka, tugasasa, tukiyorosa, rwose nta kibazo. Usibye kuvugururwa kw'iyi nzu ababyeyi babyariramo kuri iki kigo nderabuzima, ngo hanongeyemo ibikoresho bihagije bituma umubyeyi uhabyariye nta kibazo ahura nacyo. Habagaho impfu nyinshi zitunguranye, ariko ubu kwa ko basigaye badukurikirana guhera mu cyaro mu banyabuzima, ukongera ukaza no ku bitaro hejuru nabo bakakwitaho, byananirana bakakweza ku bitaro bikuru. Ubwo nicyo dushimira ubuyobozi bwiza buhari. Turashimira Perezida Paul Kagame ubwo yatwegereje maternité, tukaba tutakibyarira mu rugo kandi tukaba tubyara n'abana bazima. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'ikigo nderabuzima cya Murandi, bwo buvuga ko mu babyeyi basaga 60 bakira buri kwezi baza kuhabyarira, uku kongera ubushobozi bw'iyi nzu babyariramo byatumye batanga serivisi nziza, nk'uko bishimangirwa na Mahirwe Siliveriye ushinzwe kubyaza ababyeyi kuri iki kigo nderabuzima. Impinduka ya mbere yagaragaye ni uko byadufashije gutanga serivisi vuba ku babyeyi bahageze. Urugero nk'ibikoresho dufite échographie, ntabwo iyo serivisi yari isanzwe hano, ariko uyu munsi umubyeyi agera hano akakorerwa échographie, tukareba uko umwana ameze. Bidufasha kugira ngo umubyeyi abyare igihe kigeze, kandi bikanaturinda mu kubyarira mu nzira ndetse no kubyarira mu ngo. Miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda nizo zatwaye ivugururwa ry'iyi nzu ababyeyi babyariramo ndetse n'ibikoresho. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.